Ubwira abantu ko mbayeho, ubabwira ibyo nshoboye, ubabwira uko mpagaze, ubwira abantu ko mbayeho. Umugenerwabikorwa ni ubutumwa, ubuhamya n'ubuvugizi. Iyi nzu ni iya leta, ni iy'akarere. Akarere kayihaye hano abagore, ntabwo bayikodesha, nta mafaranga batanga, ndetse n'ibikorwa bakorera hano ntabwo babyishyura imisoro. Ni uburyo, ni uruhare rw'umurenge kugira ngo abagore nabo batinyuke bakore igikorwa gishobora kubabyarira inyungu. Babahaye inzu nta nubwo baratangira kwishyura imisoro kugira ngo batinyuke batangire bakore. Ubu bigisha n'abagore kurya indyo yuzuye. Natwe twahisemo gukora icyokezo hano, murababona abadamu hano bakora mu cyokezo. Nibaza ntabwo twari gutinyuka gutekereza gukora icyokezo nk'abagore, ariko nyuma y'ayo mahugurwa yose twaratinyutse turakora, kandi n'abagabo baratugana, ingeri zose ziratugana nta kibazo, babona ko ari ibintu byiza cyane. Umugenerwabikorwa ni ubutumwa, ubuhamya n'ubuvugizi. Reka tubasuhuze abakurikiye BTN TV, by'umwihariko ikiganiro umugenerwabikorwa. Ikiganiro cyacu cy'uyu munsi rero tukaba twanyarutse tukagera mu karere ka Nyaruguru mu murenge wa Ruheru. Ni mu birometero byinshi cyane uvuye mu mujyi wa Kigali. Tukaba rero twageze aho dusura ibikorwa by'abagore. Ushobora kwibaza uti mbese uyu munsi turaganira ku kitwa, turasura amashyirahamwe atandukanye afite ibikorwa bifite aho bihuriye no guteza imbere umugore. Hakaba harimo amashyirahamwe acuruza cyangwa se akora ibijyanye no kuboneza imirire, amashyirahamwe yakora ibijyanye n'ubukorikori gutuma umugore wo mu cyaro yivana mu bukene kandi agatera imbere, agateza imbere n'umuryango we. Hanyuma n'amashyirahamwe akora ibijyanye n'imitako ndetse no kuboha imyenda n'ibindi bitandukanye. Abo bose rero bakaba ari abagenerwabikorwa b'umuryango FVA cyangwa se Faith Victory Association, umuryango ufasha abagore kwiteza imbere ku bufatanye n'undi muryango witwa Action Aid. Reka rero tukubwire ngo ukomeze ubane natwe muri iki kiganiro, hanyuma tuze gusoza ikiganiro ugize icyo ukuramo kandi wiga byinshi, nurangiza nawe ufata ingamba zo kwiteza imbere. Nge rero yowe iki kiganiro nk'uko bisanzwe ndi Jean de Dieu Byukusenge. Abagabo rero bakora televiziyo twa BTN, bakaba bari baje kugira ngo barebe ibikorwa byanyu, aho mwavuye, aho mwageze, n'ibindi bibafasha kubona amafaranga afasha gukemura bya bibazo bitandukanye umugore mu cyaro ahura nabyo, sibyo? Bahisemo gukora izi nakwita nka off farm activities, aho bakora ubugeni, baboha izi nkangara bakazigurisha bakabona amafaranga, nka kimwe mu bikorwa byunganira ubuhinzi. Muri ya masaha umugore aba yatagiye guhinga, muri ya mezi umugore adashobora guhingamo, ariko akakora ikindi gikorwa gishobora kumwunganira. Harimo ikoperative igizwe n'abakecuru nanone baba batangiye gutakaza imbaraga zo guhinga, bityo iyo yicaye mu rugo iwe akaboha ya nkangara, biri mu bintu mu mbaraga nkeya afite abasha kuzikoresha akora igikorwa kimubyarira inyungu, kimuzana amafaranga mu rugo. Hano rero banakorera ikindi gikorwa cyo guhunika imyaka, aho kugira ngo bayigurishe, byita gutwika kose, bayigurisha igiciro gitoya bakayihunika, noneho bakazayigurisha igiciro cyabaye kirekire, bityo wa muhinzi akabona inyungu igenewe igikorwa cye cyangwa igenewe wa musaruro we nyirizina, apana kugurisha bya bintu bitamugirira akamaro. Bafashe icyumba kimwe rero bakigira nk'ubuhunikiro, ikindi n'ubujyanama bw'indyo yuzuye no kugurisha. Hano rero biyemeza hano bagore guhuriza imbaraga zabo hamwe, bakigisha bagenzi babo indyo yuzuye ni iki, akamaro k'imbuto ni akahe, akamaro ko kurya imbuto zitandukanye, akamaro ko kurya amagi, ibiryo bitandukanye bishobora gufasha imibereho y'umuntu. Tuzamwe iwacu mu Mukaka igizwe n'abanyamuryango 60. Dukora umurimo wo guhinga tukanizigama, turizigama tukagurizanya,
kandi tukanahinga, duhinga ibishyimbo, tugahinga amashaza, tugahinga n'ingano. Ibikorwa by'ubucuruzi, izi mbuto mureba n'aya mafu twabitangiye mu kwezi kwa mbere muri uyu mwaka. Ni ukuvuga ngo twararebye dusanga mu murenge wacu harimo imirire mibi, abana bacu bari baragwingiye, mbese duhitamo kugira ngo turwanye imirire mibi iri mu murenge wa Ruhero. Ni hahandi umwana yabyirukaga atazi cyitwa imboga, tazi voka niyo twayibonaga mu rugo tukajyana mu isoko, amagi tukayagurisha, ababyeyi batazi akamaro kabyo. Twabonye rero muri uko tugwingira kandi ibintu tubifite, biba ngombwa ko twebwe tuza hano dufatanyije n'umushinga wa FVA, batugira inama, baraduhugura, batubwira ko dufite icyo twagombye gukora tumaze gutinyuka kugira ngo abagenzi bacu bagire nabo uko bamera. Nkanjye rwose nihereyeho iwanjye mu rugo rwanjye ndubatse, mfite umugabo n'abana 5. Rwose nari wa mugore wo hasi uzi guhiga, nkamenya guteka ibijumba n'ibyo bishyimbo bitagira imboga, sinari nzi kurya amavuta, sinari nzi guteka igikoma nk'iki, reka ariko kubera nagiye mu matsinda ijya hamwe n'abandi, tugize amahirwe umushinga uradufata, ubasha kutwigisha, kwitinyuka, uraduhugura, ibyo ngibyo mbasha kumenya, noneho bwa bumenyi mvuye mu itsinda mbasha kubujyana mu rugo iwanjye. Muri ubwo buryo rero byagize akamaro mu murenge wacu wa Ruhero, baranabyishimira, bifasha cyane. Hariya hari ivuriro, umurwayi baramusaba ati gende wihate ujye imineke, uko umaze kurya urenzeho umuneke, ahubwo akahita ati ndashaka umuneke. Umunsi ku munsi hano imineke iraboneka. Hakaba n'abana bato, aho bigisha n'abana bato kuboha imipira. Uyu ni umwe mu bakobwa bahuguwe mu gukoresha zino mashini kuboha imipira, ariko bafata nanone yiha intego yo kugira ngo yigisha abagenzi be uburyo baboha imipira nka kimwe mu bikorwa bishobora kubyara inyungu hano. Turi muri zone ikonje, abanyeshuri bagiye gutangira ubu bazaboha imipira yo kwambara ku mashuri, bityo kikaba ari igikorwa kimwe gituma babona inyungu kandi bakemura bimwe mu bibazo byugarije mu murenge wa Ruhero. Ibi ngibi kubyiga bisaba kubyiga amezi nk'atandatu, hari n'ubyiga 3 bitewe no mu mutwe kubafata, ariko ibi ngibi bibasha nyine bikora babasha gutera imbere, kuko nta kintu umuntu asabiriza umubyeyi wiwe, cyangwa ntago wasabiriza amavuta, icyo ushaka nyine urakigura, kereka nk'ubu yenda ibihe byahindutse, ariko nka mbere rwose nko ku munsi niwe wabura nk'amafaranga na 3 ukorera, kereka nk'ubu ngubu nyine niho umuntu atari kubasha kuyakorera neza, ariko uko abanyeshuri bagiye gutangiraho umuntu agiye kuyabona. Hari ubutumwa wumva umutima waha abantu badukurikiye? Nyine hari urubyiruko rwinshi rutagira akazi rukora, nanjye nabashishikariza nyine kugira umwuga biga, kuko iyo wize umwuga ntabwo uhomba, kuko uyu mwuga yenda ashobora kuba yenda ntakuramo ibintu byinshi, ariko umwuga w'ububoshyi njye nabonye nta kibazo pe, nta n'akandi kazi njye nakora, kuko nyine mbasha gukorera abandi bantu, nkabasha no kwigisha abanyeshuri bagenzi banjye, kandi abenshi baba babishaka kubyiga. Narebye nyine ndi mu rugo maze kwiga ngeze semestre, mbona nyine nk'ikizamini birantsinda, navuga ati sinakomeza kwicara, reka nze nyine nige ndebe ko nanjye nigirira akamaro nkakora ibyo abandi bakora, nje kwiga rero mbona nabigerageza nk'abandi. Iyo umwana w'umukobwa afite ikibazo cy'ubukene, rimwe na rimwe akunda guhura n'abamushuka bakaba batuma atwara inda atateganije, ndetse nawe ugasanga arishora agira ngo abashe kugira icyo abona kandi ntibigire icyo bimumarira.
icyo bimumarira ni uko iyo amaze kwiga nk'uko akagira umwuga amenya abasha kwiteza imbere ntihagire uwaba wamugusha mu kibazo cy'ubusambanyi ndetse akabasha kwiyitaho akanihagararaho kuko ntacyo bamushukisha nawe aba agize icyo yifitiye. Urabizi ko mu buzima bw'abantu bo mu cyaro akenshi ikiri imbere ni ubuhinzi, ariko umuntu udafite undi mwuga umuha agafaranga nk'aka ngaka ari ubuhinzi gusa ubona bihagaze gute? Nyine ko nanjye nabanje guhinga, nyine ababyeyi ubundi uri kubafasha guhinga babona ko nta kandi kazi nyine umuntu agomba gukora, ariko guhinga ubu ngubu ntabwo ari byo byateza umuntu imbere byonyine, nta kandi koga umuntu afite. Nyine nanjye hari igihe mbanza guhinga rimwe na rimwe, nyine naba ntabafashije nkareba ubafasha nyine nkamuha amafaranga akabafasha, nanjye nkaza gukora ahangaha. Ariko umuntu nyine utagize ikindi kintu akora nyine ntabwo biba ari byo. Abandi bahisemo gukora aho bakodesha imyenda y'ubukwe. Twabigisha uburyo bakora umushinga bakabanza bakareba ikibazo cyugarije agace batuyemo, bakareba nk'ahantu batuye ni ikihe kibazo gihari, uruhare rwabo ni uruhe mu gukemura bimwe muri bya bibazo biri ahantu batuye muri ka karere batuye, muri wa murenge batuyemo. Mu kibazo kimwe basanze hano muri Ruhero, basanze hano imyenda y'ubukwe, abageni bajya gukodesha imyenda bakajya kuyikura i Butare. Twari abagore baciriritse bo mu cyaro, turi abakene, noneho tugiye muri ayo matsinda tumenya uburyo umuntu agomba kwizigamira noneho akibeshaho akiteza imbere, bigatuma umugore agenda azamuka buhoro buhoro mu ntera. Noneho tumaze kubona tuzamutse dufite amafaranga twazigamye, niho twicaye hamwe turavuga tuti ahangaha muri Ruheru, mu murenge wa Ruheru hari ikibazo kinini cyane, uburyo abageni bashyingirwa bakajya gukodesha imyenda i Butare, kandi kuva ahangaha uri umugore ukajya i Butare hatwarwa amafaranga menshi, ukongera no kugaruka nabyo ni amafaranga menshi. Nibwo twishyize hamwe rero ya mafaranga tuyakusaniriza hamwe, tuyakusanirije hamwe tujya kurangura imyenda, imikenyero murayireba, amakanzu nayo murayabona. Noneho ubu aka kanya umugeni wa Ruheru ugiye gushyingirwa nta kivunika ngo afate urugendo ajya i Butare, araza ahangaha agakodesha umwenda wo gukenyera, agakodesha ikanzu akambara akaberwa. Umugenerwabikorwa ni ubutumwa, ubuhamya n'ubuvugizi. Kubungabunga ibyo twagezeho. Mu byo twagezeho mu Rwanda hari uko umugore yahawe agaciro, ahabwa ijambo, ahabwa umwanya, hakaba rero hari intambwe bimaze gutera. Iyo ugereranyije ubuzima bw'umugore mu cyaro mu myaka ivuyeho n'uyu munsi, wowe nk'umuntu ukuze kandi usheje akanguhe wavuga iki? Umugore wo mu cyaro ntubaka akanya ntabwo yari guhagarara nk'imbere yanyu ngo agire ijambo avuga, yari yarashubijwe inyuma. Mbese umugore wo mu cyaro ibye yatekerezaga, yavugaga yuko ibye ari ukuramutswa ibyo ku mbehe, ati ninoza ibyansi bagakama amata bagashyira hariya, ako niko kamaro kanjye, nzaguma aho ngaho nkumva yuko ibyanjye byose byakemutse nta hantu ngomba kujya. Kera umugore wa hano muri Shiripe ariho mpereye yari azi ko niyenga ikigage agateka ibijumba n'ibishyimbo bitagira imboga rwatsi azabagabiriye abana neza n'umugabo neza. Ariko uyu munsi amaze kumenya ko ibyo ngibyo bidahagije mu rugo. Uyu munsi umugore wa none wamaze kumenya aho ava, cyane cyane abimenye mu matsinda, cyane cyane mu matsinda yamenye ubumenyi bwinshi. Yabonye ko atagomba kugira ibitenge bitatu mu rugo ntacyo afite cyo guteka. Yabonye ko atagomba kugaburira ibishyimbo byonyine nta mboga rwatsi yabonye. Mbere nta mavuta batekaga, none bakagira ibiryo bikumye, ntabwo ntihari kugura ifu y'ubunyobwa.
ngo ayishyiremo, ntari kugura izo nyanya yabonaga amafaranga apfuye ubusa, yumvaga yaguze ikigage agashyira mu rugo agaha abana bakanywa bagasinda bakaryama, yumvaga ari byo by'ingenzi. Ariko ubu none asigaye yumva ko mu rugo iwe hatagomba kubura igikoma, hatagomba kubura imboga rwatsi ndetse n'avoka z'umwana cyangwa n'uwo muneke. Usanga kenshi na kenshi ntumaze akanya mwabona nk'umudamu uvuye hariya yaza ati ndashaka imineke n'iyi, ndashaka ibi n'ibi, ukumva ikintu cy'imbuto yakibonye ko gifite akamaro. Ndi wa mugore uza hano nkabasha kubona ibyo guteka binyoroheye, abana bakanywa igikoma kiryoshye, ifu yose ibivanze nkashyiramo n'isukari, nkabona ryajye nkabahereza twariye iki. Ndi wa mudamu ubasha no kubona kwizigamira ejo hanjye hazaza. Ubu mu itsinda muri koperative mfite umuhigo wo kwizigama buri cyumweru 3,000. umugenerwabikorwa ni ubutumwa, ubuhamya n'ubuvugizi. Iyo urebye mu bikorwa dukora bitandukanye byo guteza abagore imbere, harimo ibyo kubabumbira hamwe mu matsinda kugira ngo babashe kubika amafaranga makeya bafite, hanyuma babashe kuzamura ubukungu bwabo n'ubw'imiryango yabo. Harimo ibikorwa bijyanye no kubigisha uburenganzira bwabo, kwigisha umugore ko agomba guharanira uburenganzira bwe, muri rusange kugira uruhare mu buyobozi bw'aho atuye. Aho ngaho niho bihera atinyuka kugira ngo abashe kumva yuko ashoboye ibyo umugabo yakora nawe yabikora. Hanyuma ikindi tugenda tubigisha ni ibijyanye n'amategeko ajyanye no kubarinda ihohoterwa. Ikindi tugenda twigisha ni ukwigisha abana b'abakobwa ibijyanye n'imyororokere y'umwana w'umukobwa, aho tubigisha ku buryo ki bagomba kwifata, imyifatire, se niba umwana w'umukobwa yanagize ikibazo yageze mu gihe cy'imihango ni gute ari bubyitwaremo. Ibyo byose nibyo tugenda dukora kugira ngo tubashe kubafasha gusobanukirwa neza, kugira ubumenyi butandukanye kugira ngo babashe kumenya, cyane cyane kumenya kwirinda no gutwara inda zitateganyijwe. Tuzanaguza sako iratwegereye, sako iratwegereye, tuzanaguza. Ahubwo imbogamizi dufite ku mafaranga nta kibazo, imodoka kugira ngo tubone imodoka idupakira bya bintu twahashye. Kuko kwa gatanu ngiye kurangura pe yarahumvuye, ariko nageze ku kimodoka bitayuzura nta muntu nakira byari ndari imwe. Dufite imodoka imwe no yonyine isa hano kandi gatwara n'abagenzi. Niyo mbogamizi dufite, niyo mbogamizi mufite. Hari ukuntu abagore bavuga bati turakora, turarangura, tugacuruza, ariko haracyari imbogamizi z'ibikorwa remezo n'ibindi ngibyo. Mwe mukora mute ubuvugizi cyangwa n'ubuye ubuvugizi mwakora kugira ngo babyegerezwe? Urakoze cyane. Mu byo dukora harimo n'ubuvugizi bugiye butandukanye, ubuvugizi ku bibazo umugore agenda ahura nabyo, cyane cyane imirimo idahabwa agaciro umugore akora mu rugo, kugira ngo abashe kugira wa mwanya wo kubasha kuba yajya gukora ibindi bikorwa bimubyarira inyungu kugira ngo abashe kwiteza imbere. So muri rusange rero ni ubuvugizi buhoraho duhora dukorana n'inzego z'ibanze zitandukanye, harimo akarere, imirenge n'abandi baparteneri batandukanye dukorana nabo kugira ngo koko iki kibazo kibashe kumvikana. So nibyo rero byo kuvuga ngo bagira ingendo ndende, ubwo ni ubuvugizi buhoraho kugira ngo byibuze, kandi tunashimira leta yacu yuko ubona igenda igerageza gushyira ibikorwa remezo ahantu hatandukanye kugira ngo babashe kuba bafasilita ibicuruzwa cyangwa se ibyo b'abadamu baba basaruye kugira ngo babashe kubigeza ku masoko. Reka tugushimire wowe ukomeje gukurikira ikiganiro umugenerwabikorwa cyacu cy'uyu munsi. Aha rero tugeze ni mu kagari ka Remera mu murenge wa Ruheru ho mu karere ka Nyaruguru.
yacu aho dukomeje gusura ibikorwa by'abagenerwabikorwa b'umuryango FVA ndetse na Action Aid, aho tugiye gusura kandi itsinda cyangwa se koperative y'abagore bo mu cyaro bafashwa n'iyo miryango yombi. Aha rero tugeze bakaba barafashijwe kongera cyangwa se kurema ibikorwa by'ubucuruzi kandi biteye imbere ugereranije naho abagenerwabikorwa bari birumvikana. Bakaba bafite isoko rya kijyambere, bakaba bafite ibikorwa by'ubucuruzi bigaragara, bakagira kandi n'uburyo bwo guhunika cyane cyane ko ari abahinzi bakongera bakaba n'abacuruzi. N'ahantu abagore biteje imbere bakitinyuka kandi bagatinyuka gukora ibikorwa bitandukanye abandi bibwira ko byaba ari iby'abagabo. Mukomeze mugumane natwe muri iki kiganiro umugenerwabikorwa. Mbere ntabwo nta bikoresho byo guhunika twari dufite, twahingaga imyaka yacu bamwe bakabika mu mifuka, abandi bashyiraga mu bibindi kera ku rusenge. Action Aid na FVA baje babona ibibazo bihari byo kutabona uko tufunika umusaruro, barakoze cyane, batuzaniye ibikoresho byo guhunika imyaka yacu, mbese umusaruro wacu tubika neza ku buryo tuzajya guhinga imbuto zacu nta mungu n'imwe irimo, twizeye imbuto zacu ko zifite ubuziranenge. Kiri icyumba gikonjesha, tubikamo imboga zacu n'imbuto tubibikamo mu cyumba gikonjesha, tukabasha kubishyira ku isoko bigifite ubuziranenge. Kuva mutangiye gukorana na FVA ndetse na Action Aid, umushinga mukoranamo wabasanze muhagaze gute nk'abagore bo mu cyaro, byahinduye gute ubuzima bwanyu? Urebye umushinga dukorana wadusanze turi ababyeyi, turi abagore bo mu cyaro b'abakene cyane, kandi turi abagore bitinya, bahora mu ngo, batekereza ku ngo zabo gusa. Ubwo rero ikintu umushinga wadufashije cyane waduhaye amahugurwa. Ikintu cya mbere wadukoreye, waduhaye amahugurwa, twigisha kwitinyuka, tukajya mu nzego z'ibanze, tukamenya no kwizigama, tukamenya guhuza imbaraga nk'ababyeyi bo mu cyaro kugira ngo dukemurane ibibazo byacu. Abagore bo mu cyaro twaheranwaga n'imirimo muri make, kuko tuba dufite n'imirimo myinshi cyane, ariko turebye tubona natwe dukwiye gukora tugatera imbere. Mwaheranwaga n'imirimo myinshi cyane, umuntu w'umugore uhinga akanacuruza, ariko hari n'izindi nshingano, hari ibindi bintu bimureba. Ese ubu nuvuga ko turimo wajya gukora two gucuragana, kuvoma, ugakarabya abana, ukabajyana ku ishuri, ugahinga, ugasya n'ibindi nk'ibyo ngibyo byo mwarabiretse? Bigenda bite kugira ngo uyu mugore abone umwanya wo guhinga, nahingura ajye no gucuruza? Ikintu nanone badukoreyeho nk'umushinga, nanone ikintu wadufashije, wararebaga ko ukabona dufite akazi kenshi. Hari ikintu watugabanyirijeho nk'abagore, wagiye uduha amazi mu rugo, ibigega, wa mwanya bari gufata wo kujya kuvoma mu kabande, ukafite robine mu rugo, wa mwanya nanone wo kujya gutashya ukaba ufite cana rumwe, ugakoresha inkwi nkeya cyane mu gihe kinini. Ubwo rero ibyo nabyo byaradufashije, twebwe turabyuka kare tugakora imirimo, twarangiza tukajya no guhinga. Ibyo byose turabikora, tukaba tuzi ko mu kanya nyuma ya saa sita nanone tujya gucuruza, tugakaraba neza, tukajya gucuruza kandi tukabona amafaranga. Biradufasha cyane kuko umuntu akenera icyo ari cyo cyose akakibona. Isabune ntawe ukiyaka umugabo, igitenge ntawe ukiyaka umugabo. Ndumva mbona muri make rwose twashimira Action Aid na FVA ko waduhaye amahugurwa yo kureba
ejo hacu heza. Hari ikintu ushaka ko ukomozaho iyo urebye kwiyegereza cyangwa kwegerezwa ibikorwa remezo birimo amazi, amashanyarazi, izo mbabura za cana rumwe n'ibindi bikorwa, amarero n'ibindi nk'ibyo, ubona bihindura gute ubuzima bw'umugore? Kandi wabwira iki inzego zifata ibyemezo kuri icyo kintu kugira ngo umugore wo mu cyaro w'ahandi atari uwahangaha mu murenge wa Ruheru nawe akomeze gutera imbere? Murakoze cyane. Ubundi kwegerezwa ibikorwa remezo ni byiza cyane ku mubyeyi cyangwa ku mugore, kuko iyo wegerejwe ibikorwa remezo birihuta cyane kugira ngo ugere ku iterambere. Ni ukuvuga ngo igihe cyawe uragikoresha neza bitakugoye, kuko ya masaha ari kuzafata ujya kuvoma muri kilometero biroroshye cyane ya masaha kuza kuyabyaza umusaruro, ugacuruza. Tuvuge nimba yenda ucuruza yenda igitebo cy'avoka mu masaha 2, yandi wari gukoresha hariya cya gitebo cy'avoka kiba kirangiye, ukabona inyungu uri bwizigame n'ibyo uri bukemuza urugo, ibibazo by'urugo. Ubwo rero turashimira abantu, turashimira leta y'ubumwe yaduhaye ibikorwa remezo mu kagari Karemera no mu murenge wa Ruheru. Ni ukuri byimazeho turashimira na Action Aid na FVA yazirikanye abagore bo mu cyaro. Hari ibyo wavuze, uravuga uti hamwe na Action Aid ndetse na FVA kutwigisha, kutwereka gukoresha igihe cyacu neza byatumye dutinyuka. Mu gutinyuka twavuze ku mirimo ikorerwa mu rugo idahabwa agaciro, ariko kandi hari n'ukuntu mu mitekerereze y'umuntu w'umugore wo mu cyaro cyangwa se abanyarwanda mu minsi ya kera bategeza ko hari imirimo igomba guharirwa abagore, hakaba n'imirimo y'abagabo abagore badakora. Hari ukuntu mwaba mwaritinyutse ku buryo uvuga uti noneho cyane rwose muri ayo mahugurwa yo kwitinyuka tukabona ko n'umugore ashoboye kubera gushaka inyungu cyangwa se no gukora, tukareba byanze bikunze hava amafaranga cyangwa hava inyungu. Natwe twahisemo gukora icyokezo hano, murababona abadamu hano bakora mu cyokezo. Nibaza ntabwo twari gutinyuka gutekereza gukora icyokezo nk'abagore, ariko nyuma y'ayo mahugurwa yose twaratinyutse turakora, kandi n'abagabo baratugana, ingeri zose ziratugana nta kibazo, babona ko ari ibintu byiza cyane. Cyane cyane tutarahabwa amahugurwa niho twumvaga cyaba ari ikibazo umugore atabasha kubaga, ariko tumaze guhabwa amahugurwa twaje kumva yuko natwe twitinyuka tugakora. Imbereho numvaga kuba naza nkicara ku cyokezo nkaza nkabaga ihene, numvaga ko ari ikibazo, ari iby'abagabo, ariko ubu ngubu maze kubona yuko nanjye nshoboye ntacyo ntagikora. Ibanga ryo kotsa inyama ikaryoha, kwirinda kuyishiririza. Ikindi kandi turayisiga neza ikirungo cyiza cyane kirimo sante. Aha, hanyuma uburiya utangira kumenya kotsa, mbese wabimenye gute? Icyagutunguye ni kimwe? Icyantunguye nari ntarabimenya ngo menye uburyo bw'inyama, menye n'ubwoko bw'inyama, ariko uko twagiye turushaho kugenda tubaga ubwoko bw'inyama nagiye ndushaho nanjye kugenda mbumenya. Ngaho rero ndagira ngo utange ubutumwa ku bandi bagore bari kudukurikira, cyane cyane abagore bo mu cyaro bashaka kwibwira ko hari imirimo y'abagabo, cyane cyane nk'uyu wo kotsa inyama ukaba mucoma. Abagore bo mu cyaro icyo nabashishikariza cya mbere cyocyo ni uko icya mbere nabashishikariza abataritinyuka bagombye nabo kwitinyuka, bakamenya yuko ntacyo umugore atakora na kimwe, bakitinyuka ku gikorwa icyo ari cyo cyose babona cyabateza imbere. Reka tugushimire wowe wakomeje gukurikira BTN TV, by'umwihariko mu kiganiro umugenerwabikorwa, aho twasuye kandi tukagenda ahantu hatandukanye. Hanyuma abagore bakurikiye iki kiganiro twizere ko mwize byinshi, mwabonye ko bishoboka ko ubuzima bwahinduka iyo umuntu amaze gufata icyemezo, kandi kwitinya kirazira. Hanyuma abagabo namwe mukurikiye ikiganiro cyacu twizere ko mwabonye ko iyo umugore ahawe umwanya akoroherezwa imirimo, agahabwa akanya ko gutekereza ndetse no gukora ibishoboka,
ashobora kuba ku ruhembe rw'iterambere ryaba iry'umuryango ndetse n'iry'igihugu muri rusange. Reka rero nsoze mbashimira mbabwire ngo ikiganiro cyacu umugenerwabikorwa nawe ubutaha ye wabanye namwe muri iki kiganiro ndi Jean de Dieu Byukusenge. Bye bye. Ubwira abantu ko mbayeho, ubabwira ibyo nshoboye, ubabwira uko mpagaze, ubwira abantu ko mbayeho. Umugenerwabikorwa ni ubutumwa, ubuhamya n'ubuvugizi.